Dore no kuyibyisiga mwana wanjye, akira. Burya n'indazi. Nabitonje. Nawe ikibazo. Nabinshonje. Ni inzara. Yarashonje rwose. Inzara. Ahubwo buri munsi mbere n'akari. Yego, narashonje. Mwongera muvuga. Uyu ni afande. Uyu ni afande, uyu ni afande. Uyu afande amanyenyeri. Uyu ni afande njye ndamwizeye. Uyu ndamwizeye ni afande. Uyu. Warurembye se? Ariko warurembye fandi, warurembye. Ese afande. Muta. Wewe hari aho ugiye? Ni ahantu ngiye rwose ngewe. Oya, rwose ni ahantu ngiye. Yego. Abantu ndabona batamenye muri kidaje. Rwose nta n'umugenzi mfite ni wowe mfite wenyine umbwiye. Mwamenye noneho. Uzongera gufata abantu bose mubonye mumuha amarindazi yadinziga n'amata byose mumwicaza hasi. Ntabwo byari tubizi ko rwose twakunze ko turi gufasha. Bakobwa ngo ntabwo nshobora kunywa yicaze hasi. Nimufate amatwi. Yes. Buri wese afata umunwa awukurure. Biri nawe w'ikigofero nawe. Babarira afande, babarira rwose. Uyu wese Samara afande. Upfuka amaso. Upfuka amaso. Gusa umwami niwe wicaye mu cyondo. Upfuka amaso. Imbabazi zirakwiye, babarira afande. Uyapfuke. Yesu. Ese byamugendekeye gute? Rero mushaka umuntu w'umugabo azadufasha kuko nawe tutabishobora pe. Niko bimeze, reka tugende. Niko bimeze. Kweli kweli. Abantu batatu mwese mwabuze icyo gukora, uyu muntu ameze nabi cyane. Twamusanze mu nzira hariya turamuterura tubona ameze nabi tumushyira aha ngaha. None ameze nabi. Mumaranye nawe igihe kingana iki? Oya ni iminota mikeya, oya iminota mikeya niyo 30. Ariko tubonye yari arembye turavuga ati reka tumushyire aha dushake n'umuntu w'umugabo wadufasha. Iki ni ikibazo gikomeye cyane. Noneho uyu muntu rero ndabona bitoroshye. Ariko nubwo musanze aha ngaha hari umukobwa n'umuhungu nabonye bagenda bari kumwe nawe, bashobora kuba aribo bamusize. Birashoboka. Ndumva nigeze kubabona. Yego ku Mana yanjye. Nabonye mu mwanya ushize muye n'umukobwa n'umuhungu barimo birukanka bari kuri moto. Hari umuntu wari inyuma yabo ameze nk'umusazi yambaye ibintu bimeze ukuntu. Ashobora kuba yari kumwe n'uyu mugabo. Birashoboka se? Birashoboka ko ndumva nahuye nabo barimo bagenda. Kandi bashobora kuba bamusize aha ngaha. Najya kubareba nkamubaza uko bimeze. Kujyana he? Ntabwo ubona ko iyi mvura imeze nabi. Reba n'ibi byondo. None se kuko iyi mvura amahinga rero noneho. Ntidudu isageza hano ryari kandi. Uyu muntu ntabwo muzi. Ntabwo muzi uyu muntu. Uyu muntu ndamuzi mu kanya twari turi kumwe. Kiragingo none se abaye iki? Si umwari uhetse inguru cyo guca twiruka. Reka njye mbasobanurire. Uyu mugabo mu kanya nta n'amasaha abiri yari yacamo. Ni nari mpagaze hariya munsi y'umuhanda ndi kwirira igisheke. Araza arahansanga. Mu kuhansanga aza ambwira yuko ataye amafaranga. Inoti ya 5. Urumva mbanza kugira ngo ari kubeshya ni imitwe. Amafaranga noneho twumvikana ko ngiye kumufasha kuyashaka tukayagabana. Amafaranga turayashaka, amanura mu gihuru hose turayashaka, amafaranga turayabura. Abaratsikiye. Aranyirirwa mu mukingo aratsikira avunika akaguru. Kugenda biranga. Ndamutsindagiza ngo tugende. Umugabo biranga kugenda biramunanira. Nakoze iki rero? Nahise muhiga. Mukubita mu mugongo, ndamubwira ati tugende unyereke iwanyu ngugezeyo noneho ndeke gusiga umuntu ku nzira. Mpita mushyira mu mugongo ndamuheka turazamuka. Ariko noneho tugeze mu nzira, zimwe twahuye mwirukanka. Nagiye kubona mbona aba banyuzeho biruka. Birukanka sinzi ikibazo bagize. Twebwe rero twari turi haruguru mu ishyamba. Njye na Sheri turimo twiganirira. Idutinze gutya Sheri ati ngiye kwihagarika hariya hirya. Tubona umusaza aradutibikanye njye na Sheri. Niho twasanze uyu mugabo ahetse uyu nguyu ku mugongo. Amuhetse kuki? Ku mugongo. Arangije amutaha none tukaba twamusanze. Ariko rero uyu muntu ndabona ashobora kuba afite n'inzara. Twashaka ukuntu twamuha ikinyobwa cyamufasha. Umugore ubushera se? Bushera se? Ntabwo twaba umuntu. Primus se? Primus yamuhura. Nimba araje. Gusa tumugurire. Umuntu nk'uyu urebye gutya ikintu kimuvana ni nk'amata cyangwa akayahurutse. Nibwo byakunda ariko ubwo tumugurire yahurutse niyo yamufasha. Rero simbuka ukuntu wamubonera hariya hirya ku maduka akayahurute umuzanire kandi wihute nk'umuntu usize umurwayi. Ndabanguka. Twihuse tebuka urabona uri kugenda nk'umuntu. Sha yihute mwana yihute rwose. Kiravuba buri mitatu aho ngaho. Urabona atare. Banana karindazi nini rirajyatenjiga. Gusa urakize. Arakize se? Ararwaye. Ihute. Urayizanye. Urayibonye. Biravuba mwene. Mwereza vuba. Kura moteri. Nasi kwatinze ubundi. Twakira. Twese kandi. Kutumirerwa. Dore no kumubyisiga mana yanjye akira. Gorya n'indazi. Nari nshonje. Ngaho urya rero nta kibazo. Nari nshonje. Ngaho urya rero ni inzara wawe urwaye. Yarashonje rwose. Inzara. Ahubwo uyu munsi mbere n'akanya. Yego, narashonje. Afande. Afande. Uyu. Afande byagenze ute se? Uramuzi? Uyu ni afande. Ni afande? Jewe nge ndamuzi afande. Uyu nge afande nge ndamuzi nge. Atuye hehe se? Karabaye none. Afande uyu nguyu nge ndamuzi. Sha rwose pe yarapfuye pe yarameze nabi. Yari mutwaye. Mwongera muvuge se. Uyu ni afande. Afande? Uyu ni afande, uyu ni afande. Uramuzi neza. Uyu afande amanyenyeri. Mwongera muvuge. Uyu njye ni afande, njye ndamwizeye. Uyu ndamwizeye ni afande. Cyakoze uyu nabonaga nanjye ameze neza. Amata n'amandazi. Yadajiga. Warurembye se? Ariko warurembye afande, warurembye. Warurembye. Ese afande. Cyakora ukuntu yanywaga nk'umusirikare. Pe byagaragara. Ntabwo yanywaga nk'umurwayi. Wapi? Yanywaga nk'umusirikare. Muta. Wewe hari aho ugiye? Ni ahantu ngiye rwose ngewe. Oya, rwose ni ahantu ngiye. Rero. Yego. Abantu ndabona batamenye ureke ndaje. Rwose nta n'umugenzi mfite, ni wowe mfite wenyine ubwo umbwiye. Ubuse mwese ntabwo mwari mwabonye kuri umuntu ari afande? Nabonaga asa nka afande pe. Ariko nanjye nari nabibonye. Warabuzemo umuntu n'umwe ubimenya? Ariko ntabwo byagaragara. Nabonaga ko adasanzwe uriya muntu. Ko nigeze kumubonaho umuntu. Njye namurebaga nkabona ari kunca mu maso. Tuzasubira. Mwamenye noneho ubundi muzongera gufata abantu bose mubonye mumaha amarindazi yadinziga n'amata byose mumwicaza hasi. Ntabwo twari tubizi ko rwose ari wowe. Twari tuzi ko turi gufasha. Bongera kubereka ko rero none utakoranye namwe rwose. Mwabyumvise neza? Ntabwo nshobora kunywa imisozi hasi. Nimufate amatwi mwese. Buri wese afata umunwa awukurure. Fata umunwa aka gakobwa aravuga. Agaseko kari mubi. Mwebwe akavuga. Urukweto rwanjye ruragiye. Ko mwanyitaze hasi mu byondo. Kuri uruziga. Tubabarira afande, tubabarira. Kuri uruziga ko mwanyitaze mu byondo. Ntabwo mwamuze mwanyitaze mu byondo wanyu. Arakoresha ikofi. Biriya nawe ikigofero nawe. Mbabarira afande, mbabarira rwose. Ibi bose ngo ni dukora akagakobwa. Samara afande. Upfuka amaso. Upfuka amaso. Gusa umuntu wamenye wowe wicaze mu cyondo. Upfuka amaso. Imbabazi zirakwiye, mbabarira afande. Uyapfuka. Afande, tubabarira.